ariko igikorwa cyiza mu buzima cyiza Elize yanyeretse nyine ko hariho abakozi b'Imana bagira urukundo niyo ndahantu bagashaka kuvugiriza ubwo twakwicarana na muri kuvugiriza nabi biragoranye cyane biragoranye tujye tugira ibicipu kumva ngo yenze ariko ngo rize ngo nawe ngo ku binyamakuru nkabwira ati umva shareka mbabwize ukuri ndabatsinda harebe kuko ntabwo nshaka n'ijambo rivuga nabi kurerize sinshaka n'ibintu n'ibiki byose tu kuko nge uretse yuko wanamugwaho nanjye ndumva wangwa ko ibintu utangiye kwataka ndumva bitaba Elize yavuze hano ijambo mutumvise riremereye yavuze ngo nshimye Imana akoresheje bisa ni umukozi w'Imana pe ntabwo avanje Imana ishimwe icyunamo cyose yambaye hafi ni umubyeyi haleluya nta data nta mama ariko yaramumpaye Imana ishimwe kuko ari umukozi w'umuhanga yabonye ko agomba kumfasha yamumpayeho kumuruhukiraho Imana yamuhora imuhumugisha ititaye uko ndi musaba imugisha y'iburyo n'ubumoso amajyepfo n'amajyaruguru iburasirazuba n'iburengera bwabyo musaba imugisha hazakandagiza ibirenge hose kuko namuboneyeho umugisha Imana yamuhora n'ishimwe muri urusengero niho yakiriye baramusengeye arakira aba umugabo kandi ishima bikomeye cyane kugeza ubwo banavuze ngo bazanshingura mu isanduku y'imigano ariko ubu ntekereza kubera Imana Ejo bundi baniraga ibyuma bari bateye ku igufa ry'umugongo mvuye hanze ariko abadogiteri baravuze ngo byararangiye na CHK yaremeje byararangiye n'abose baremeza byararangiye kuko njyewe narimaze imyaka 16 fata imiti y'indera bari barambujije kuza ibesha ngo ninjire mu rusengero kubera amabafure nahoraga ngenda nimuka numvaga nk'ikintu kubitira no kumva ubwonko bugiye guturikira mu kanwa ariko kuva yandandukaho ibiganza Yesu ashimwe amen yabaye ntuzutse Rero mukomeze mubane natwe nyuma y'aya mashimwe turasenga wizere uze kuba uri hafi wumve ko imbaraga z'Imana zikiza aya masengesho aya mashimwe akuzamurire kwizera kuzamurire gukomera wumve ko nawe abadayimoni bakurimo basohoka bagenda umuntu amaze imyaka 20 n'ingarwaye yarakize wowe kucyo utakira mwabonye uriya mushiki wacu wari ufite ikibazo yahoraga ku binini ku miti y'indera afite ibazo byihungabana yarokotse genocide yakorewe abatutsi ariko kari wenyine ahura n'ibazo byihungabana afite ibazo mu mutwe bamuteye afite amayekara y'amasasu muri we ndamusengera Imana iramubuhora amaze amezi agera muri abiri ata abiri gusase uyu atanywa imiti y'indera yarakiza meze neza no mu mwanya namuhamagaye wakira nawe rero wabohoka izere Yesu akugirire neza iki kubera ko yarwarera neza n'abaganga barambira ngo ntagiye ndwarikira amena barambiye ngo ntagiye ndwarikira ariko uyu munsi wa none ko uzi ubuhanuzi bwa Elize ugiye nabwibukiye nabwibutse mbise hashika nkangutse ndavuga ariko uzikwe izere yabimbwiye turamusuye sinumve none ikintu gitangaje kindi rero ntiwumva mbyibutse ndi ku gitanda cy'ibitaro kandi naranapinze niko nabyita tubyite gutyo ikindi gitangaza none ikintu gitangaje kubera ko umusanzu wari uremereye w'ibitaro byari menshi cyane y'amafaranga menshi cyane ariko arangije atanga n'umusanzu wo mu bitaro urumva ukuntu birenze gukorera Imana ku munwa gusa agize Imana iguha umugisha kandi n'Imana yarakoze kundokora nandi gihe nyihari umusanzu wanjye ushoboka wabo kuvuga wabo gukora wabo kuko nari indwara ya senezite nari nyimaranye imyaka irenga 20 ni njyewe wamenyaga ko imvura igiye kuzagwa nkabwira abantu ngo mwitegure imvura igiye kugwa rwo wansengeye ubushize hari indwara nanakubwiye nayo yarakize mu izina rya Yesu ni ukuri ndashima Imana ni ukuri yarakize Ndashima Imana ikora ibintu byananiye abantu muyimera icyubahiro nageze aha ikibazo umugabo wanjye yaje hano arwara igifu giteye ubwoba ari ibintu bikomeye nahoraga ngira umubabaro mwinshi ariko ndashimira Imana ukwezi kugiye gushira atarongera gutaka igifu
Imana yumve ko nyishimiye. Kuko hari naho nagiye ndushye numva ngomba kwaruhukira. Mfite ibibazo byandenze arambwira ngo kugira ngo nsengere ku Imana yamubwiye ngo ntansengere ntaguze intebe esheshatu. Ndavuga nti si yo Mana ireba mvuye mu bitaro nta kintu mfite maze umwaka n'amezi atandatu mu bitaro. Iyo ni Imana numva ndayizinutswe ariko nshimye Imana ko yampayeho kuruhukira. Imana ishimwe. Byacu turashaka kuza tugashima Imana kuko byarabatunguye. Tuzaza dushima Imana, twiga amagambo y'Imana, tubohoze imitima yabaye akahebwe, ubu niturangiza twigishe kwizera, dusengera abarwayi babohoke mu izina rya Yesu. Imirimo n'ibitangaza bizakoreke. Babandi barwanya baduhiga baduhigira hariya no hirya, aterize ntazongera kuvuga ubutumwa muri iki gihugu, sha muzongera guhagurukira kuturwanya. Imana izabakumbanya. Ubu tugiye guhagarumva, ubu tugiye guhaguruka no stop. Twiyemeje byibura. Arambira atarano basenga ku mugabo biterize, naje imbere ndasenga mfata amazuru. Arambira arasenga avuga ati nugitekeza kunywa inzoga ukayifata ugashyira ku munwa ugira uko. Ibyo bintu narabigerageje, mfite mama wacu nawe anywa inzoga, naramubwira ati kosema mudogo kunywa inzoga kandi uzi ko nanjye mfite inyota, ubwo uri kuyinywa nta rusano ufite kutansomye. Arambira ati tubondo ntacyo nakwima. Ubwo nagira ngo ngerageze ibyerezo yasenze, ndangize ndavuga ndeko byakunze kuko nkomeza umugambi. Inzoga nayifashe maze kurya ubugari n'ibishyimbo n'izindi mboga zari zivanzemo. Nasize ku munwa Noresi nk'igiturika ijya kujya mu kanwa mba ndarutse bwa bugari. None ndashima Imana kakanyamagaza aha ngaha. Naboke hano naje hano nafite amahoro ku mutima, narayabonye na n'ubu. Iyo ngize ikibazo numva mfite Yesu iruhande rwanjye. Amen. Haleluya. Amen. Ikindi nshagushima Imana, nandikiye umukozi w'Imana umwana wanjye yari atwite umwana biciye mu nda. Nongeye gushima Imana naboneye hano hantu. Nari ndwaye bikomeye, ndwaye ibibyimba ku mabere yombi no ku matako nkigwaje n'umwana, n'amaboko yose agenda rwari ibibyimba afite inkovu mu mugongo, nikubishaga igisituwaya igisupanete naraciye abantu bampuhira mu rugo bikanga. Ariko nageze hano mbona Imana. Nagarutse bwa kabiri, barasenga baratubwira ati mutunge za Bibiliya. Haleluya. Amen. Yesu nashimwe. Wow. Turaheza kandi neza. Iyo nzu y'inzozi zawe yitiremo neza amabati akorwa n'uruganda Salama Mashini. Ni uruganda rubakorera amabati y'ubwoko bwose mu mabara 24. Rubakorera amabati arambana umucyo, gukomera byo niturushanwa turayoboye. Kubw'ibyo rero, abifuza gukatisha amabati y'ibisenge by'inzu zanyu, inzu zo guturamo, amashuri, amavuriro, insengero, inzu z'ubucuruzi, abifuza imireko ifata amazi y'imvura avuye ku mabati, abifuza imifuniko y'amabati, nimutugane mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo utambitse ibumoso bw'umuhanda wa Hawuze umurenge wa Jabana. Ku bindi bisobanuro mwamagara kuri 0788 30 84 77 77 cyangwa se 0789 93 32 28. Kubatwara amabati menshi kandi tubafitiye imodoka ibatwaza. Magazema Colombi T terwa ishema no kurimba. Uwambitswe n'aya mangazini y'abasirimu atambuka mu bimbere agahabwa ijambo ahakomeye. Nawe rero hanyura n'umucyo muri iyi costume sur mesure, amashati slim fit, urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara, amapantaro n'amajeans azira gucuye, amat-shirt n'ibindi original. Magazema Colombe yivanira i Burayi. Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone iruhande neza rwa KCB. Telefone ni 0788 63 78 74 08 na 0788 54 37 08. Bakiriya bacu beza, turabashimira uburyo mwahisemo matera ya Relax Foam na Dada Mattress. Turava mu bwiza tujya mu bundi. Uruganda rwanyu rwabakoreye indi matera nziza, uryama ukavimvira, ukarota neza, ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi, ariyo Rose Foam. Kubifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu, mwadusanga mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo uzamutse umoso bw'umuhanda wa Hawuze umurenge wa Jabana. Abifuza kugura kuri detaye ni nyarukire hirya no hino mu gihugu mu bazacururizwa matera. Mwaduhamagara kuri 0788 68 98 28. Kubatwara matera nyinshi kandi tubafitiye imodoka zibatwaza.
ni mutugane tubakirane yombi kubaha serivisi nziza na karite niyo ntego yacu. Yesu Kristo nashimwe, ndabasuhuje nshuti bakunzi bakundwa muri Kristo Yesu, mudukurikiranira hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, hirya no muherereye, abadukurikiranira ku migabane y'Iburayi, Amerika, Asia, Afrika, abanyi bacu mu gihugu cy'u Burundi, mwese abo duhurira kuri ururimi Ikinyarwanda n'Ikirundi, mbifurije ibi byiza kandi amahoro y'Imana bari namwe. Natwe dushimye Imana ikomeje kuba natwe no kuturinda, nihabwe icyubahiro. Twiseguye ku bakunzi bacu uyu munsi, tuba dufite amasengesho kuwa kabiri guhera saa mbiri, ntibyakunze ariko amasengesho n'undi tuyajemo. Mwumvisha abashima Imana, bashimye Imana kubw'imirimo n'ibitangaza Imana yakoze, mwumvisha uburyo bavuga imirimo y'Imana, Imana yabohoye abantu n'ubwa mbere. Mwumvisha amasengesho mwe mutarabone abariya twasengeye, ariya mashimwe n'ubwa mbere muyabonye, n'abantu Imana yakije yagiriye neza, twari twarayabitse ntitwashyiraho ngo mwumve ubuhamya. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza n'amasengesho ya nyuma twasengeye mu rusengero rw'inkuru nziza ubwo duherukayo tutarahava. Imana yagize neza. Mwumvishe ubuhamya bw'abantu bavuga, muri buze kubyumva mu buryo burambuye. Imana yakoze imirimo n'ibitangaza. Buriya ari amateraniro Satani yari yafuhiye azamukira mu bagabo b'abakozi ba Satani, intumwa za Satani zirwanya ubutumwa bw'Imana. Umuntu wese urwanya ubutumwa bw'Imana n'umukozi wa Satani. Kandi bene nabo ngo byanga bikunda, nibatihana amaherezo yabo azaba mabi, kubera ko bahagurukira kurwanya umurimo w'Imana n'umugambi w'Imana. Rero dushimye Imana, biriya bikubake kandi bigukomeze. Kandi ndashaka kubabwira ko noneho umurimo w'Imana ubu nibwo wakaza, nibwo twawutangira. Tugiye gukora umurimo w'Imana ku cyumweru. Ku cyumweru tuzaba turi hariya za Bugesera, abantu b'Ubugesera murwaye, kuwa gatandatu muzakurikira imbaye gahunda. Tuzasenga Imana, ariko mujye munareba n'amatariki nyabuna, mutazajya mwitiranya ibiganiro. Uyu munsi ndumva uyu munsi turi tariki zingahe, kugira ngo abantu batazabyibeshyaho. Uyu munsi turi tariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu 2023. Ubwo ku cyumweru turi kuwa kabiri, ubwo ku cyumweru urumva azaba ari muri 10 na zingahe, urumva. Rero tuzasenga Imana, tuzinginga Imana, tuzaherekeza umugabo wari umaze amezi agera muri atandatu muri Kigali yarahunze, abarozi baramuzengereje, amaguru ye barayateje uburwayi, yaramunzwe, yaraboze, aza mu materaniro twajyaga tumutega ibintu uko amashyira n'amaraso byaramanukaga, neza neza yarihebye, yumva agiye gupfa. Turamusengera, turamubohoza mu izina rya Yesu. None rero itorero ryacu rishaka kuza tugashima Imana kuko byarabatunguye. Tuzaza dushima Imana, twiga amagambo y'Imana, tubohoze imitima yabaye akahebwe, ubu niturangiza twigishe kwizera, dusenge abarwayi babahoke mu izina rya Yesu, imirimo n'ibitangaza bizakoreke. Babandi barwanya baduhiga, baduhigira hariya no hirya, aterize ntazongera kuvuga ubutumwa muri iki gihugu, sha muzongera guhagurukira kuturwanya, Imana izabakumbanya. Ubu tugiye guhagara, umva, ubu tugiye guhaguruka no stop. Twiyemeje byibura mu kwezi kujya tugira amateraniro atatu cyangwa abiri, ariko akaba ari amateraniro afite imbaraga, abantu bakongera bakumva icyanga cy'ubuzima, bakongera bakumva icyanga muri Yesu, bakongera bakumva kubohoka, bakumva bongeye gukira. Mwabonye abantu bakize, babohotse. Reka nakuvuga ibintu byinshi. Mwabyiyumva Imana yakoze imirimo n'ibitangaza, kandi mugiye gukomeza kubyumva. Ubwo rero mukomeze mubane natwe, nyuma y'aya mashimwe turasenga, wizere, uze kuba uri hafi, wumve ko imbaraga z'Imana zikiza. Aya masengesho, aya mashimwe akuzamurire kwizera, akuzamurire gukomera, wumve ko nawe abadayimoni bakurimo basohoka bagenda. Umuntu amaze imyaka 20 n'ingarwaye yarakize, wowe kuki utakira? Mwabonye uriya mushiki wacu wari ufite ikibazo, yahoraga ku binini, ku miti y'indera, afite ibibazo by'ihungabana, yarokotse genocide yakorewe abatutsi, arokoka ari wenyine, ahura n'ibibazo by'ihungabana, afite ibibazo mu mutwe bamuteye, afite amayekara y'amasasu muri we. Ndamusengera, Imana iramubohora, amaze amezi agera muri abiri, abiri gusa se, oya, atanywa imiti y'indera, yarakize, ameze neza, no mu mwanya namuhamagaye. Wakira nawe rero, wabohoka, izere Yesu, izere Yesu akugirire neza. Ikindi rero mbareka dukurikirana, noneho tuza gusenga. Ndagira ngo mbasabe nshuti mukunzi munkurikiranye, iyi channel ya Isaro TV mwayigize urusengero rwanyu, yabaye yanyu, narayibarekeye. Nafunguye indi channel yitwa Imyugariro TV. Imyugariro TV, numara kurangiza iki kiganiro uzandikemo Imyugariro TV, ukubona byanditse gutyo Imyugariro TV, uzagenda uyigeho, nurangiza ufungure ikiganiro kiriho, ni kimwe nashyizeho, ugiplayinge. Dukeneye amasaha, abasubscribers turabafite, ko mwongere mukomeze mukore subscribe. Dukeneye amasaha 4000. Ubu mfite amasaha 12, niyo narimaze kubonaho mu mwanya.
dukeneye rero ko mudufasha kugira ngo kiriya kiganiro kizamura amasaha ariko tuzajya dukora n'ibindi ni cano ngiye kujya nyuzaho ibitekerezo byubaka bidasenya byereka abantu uburyo bakwiriye guhindura ubuzima mbere yuko tuva mu isi mbere yuko tujya kubana n'umwami Yesu Kristo kubamwiziye n'abamwiringiye isi iracyadukeneye natwe turacyayikeneye dukwiriye gukora rero ibituma duzasiga isi imeze neza tuzahigira byinshi tuzunguka byinshi bigiye bitandukanye bya bintu bidafite umumaro byirwaga kuri YouTube bimwe na bimwe byibura umuntu avuga ati eh tubonye indi cano yitwa imyugariro TV tujye kujya dukurikiraho ibintu bikomeye kandi by'imbaraga tuzajya turi abantu b'abanyembaraga mu buryo bagiye bakora ibintu bizwi kandi byumvikana noneho tuzamukire kuri iyo cano impamvu ni iki murabizi ko nta yindi mirimo ngira Isaro TV ntago nyinjiriza amafaranga bitewe nuko abakunda ibintu by'Imana ni bake cyane bigatuma rero ari iyi studio ari amashanyarazi ari internet ntago amafaranga mbona ku Isaro TV bivamo bihura ariko none ridufunguririya bizashoboka ko nzanashaka umunyamakuru umwuga wabyigiye nkamuha umurongo shako tugenderaho noneho tugakora cano noneho tugatumira abantu kandi tugakora mu nguni zose ariko zitarimo gusereza zitarimo kuvuga nabi zitarimo guharabika abantu ahubwo tugaragaza uburyo umuntu akwiriye kuba mu buzima bwuzuye kandi bwiza ubwo rero uzajyeho nurangiza n'ibinkundira muri iki kiganiro bitari live kimaraza kujyaho live yarangiye nzagishyira muri comment ya mbere kugira ngo udashobora kujya kuzishakira hirya azagiplayingire hariya guplayinga si ugukudownloadinga kudownloading ikiganiro ntacyo twe bitumarira kukireba nibyo byiza abantu muri bukurikirana iki kiganiro byibura havuye nk'ibihumbi bitatu mu playing akira kiganiro amasaha ibihumbi bitatu oya wenda ntabwo gifite isaha gifite iminota 30 n'ingahe ariko byibura amasaha yaba ari kuzamuka Imana ibamere umugisha bagire neza tuzasubira reka dusenge mbareke twumva amashimwe dusenge Imana mu izina rya Yesu Kristo tugiye kumva amashimwe y'ibyo wakoze warigaragaje wihesha icyubahiro habwe icyubahiro Yesu nyemerera rero bene datu bafashirize muri aya mashimwe zereremo bumve ko bari uko bakize babohowe nabo babohoka abakize indwara zikomeye barimo nabo babyizereremo bazamurire kwizera kandi ubakomereze mu mbaraga zawe mu gihe cyo gusengera abarwayi uhesha icyubahiro ukora imirimo n'ibitangazo kubita abazimu n'abadayimoni usenye imbaraga mbi zose z'umwijima mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Imana iba umugisha ariko mbiseguyeho amasengesho twatangiye bitinze muranyihanganira na najye gushaka visa nashaka kujya muri mu gihugu cy'Afrika yepfo mu ivuga butumwa ubwo rero ntago byakunze nasanze Afrika y'Epfo idatanga visa ku banyarwanda ntago byoroshye kandi bafite ambasade mu Rwanda ariko ntago baho umunyarwanda visa gushaka visa ijya muri Afrika y'Epfo ngo ujya mu bindi bihugu ubwo nyine ntibyakunze nuko ariko nicyo cyantindije bene data tusengana buri wa kabiri umunsi harimo groupe yari yasenze mumbabarire nibyo niriwemo nanze ko ndubane namwe mumbabarire mbiseguyeho Imana ibaho umugisha kandi bagire neza reka mukomeze muryoherwe ubundi tuze dusenga nyuma yayo mashimwe ukurikirane kandi urahembuka kandi urakira mu izina rya Yesu aya masenge shuje yakoresha neza niyo utayakurikirana live n'undi munsi byafungura muri chambre yawe yafungure muri saro kubita abazimu n'abadayimoni bari muri parafo bari mu nguni bari muri mu byumba ahantu hose bavemo basoke bakuvire mu buzima bakuvire umubiri mu izina rya Yesu Kristo amen bashima muze mani shimwe na turutse nyamasheke naje hano bushize bitamarira yuko umwana wanje ashingiwe akibura muri rusengero niho yakiriye baramusengeye arakira aba umugabo bivuyeho umugore nawe sinzi ibindi bamushyizemo bituma adatwara inda bajya kugira ibyo bakora bikanga neza neza akazamo amakari nawe baramusengera barakira batwara inda none havuyemo umwana w'umuhungu Imana ishimwe amen bikomereye samashi kandi shima bikomeye cyane Rukwango umwana ni imfura yanjye noneho hari n'umuhererezi mfite washingiye ariko nshimye Imana ko nongeye kuvugana nawe ariwe muhererezi wanjye ubwo ni ukuvuga ngo narica nkaba ngo ndicike kandi narabyaye Imana ishimwe hari n'umukobwa mfite hanze n'ubwa mbere mpaye amafaranga bari baramubwiye mpaye amafaranga ntabwo ari make baramubwiye ngo ntazigere ankamire Mama ngo ntazijya agira ikintu nta kubera ko ntari nyina wamubyaje ngo azajya ahanyira ko ariko nyine bari gutongera nanjye nkarira abana nabasigaranye tumaranye imyaka ine n'umugabo birangira umugabo yipfiriye ansigira abana batatu imiryango iranyanga banyita amazina ibintu byinshi aho abana ngize amahirwe barakura bariga bose barize mu bushobozi buke cyane ariko Imana ikagira ikora bakiga nkagira amahirwe ngasenga Imana ngo ngo Mana uzambabarire sinzabure nanjye nibura nakankomotse kugeza ubwo banavuze ngo bazanshingura mu isanduku y'imigano ariko ubu ntekereza
kubera imana kubera imana zabana banshingura kubera zabana banshingura iki meruka kubabwira ngo kubera imana yo mwijuru bazanshiraho formeka bisanduku iriho formeka niba afite abantu bize bafite abantu bari gukorera amafaranga nkabona buzukuru igini ryapfuye uburame ntibwahage igini ryarasize imana ishimwe amen igini ishimwe imana uwo muryango wa nyaburyo ubu turumvikana bagira ibibazo barwana imiryango nkagira nkabahuza nkabategeka nkababwira nimwumvikane tugasenga imana nkabinginga bagira ikibazo bakababwira ati ngwino utuganirize nkagenda nkajyayo imana ishimwe rero amen yesu ni mwiza umuhungu we yakoze mariage muri kado bashyiramo gahunda ituma ibyo mu haleluya amen nanjye mpagaza nshima imana kuva nabyara uno mwana yararaga nabi yitambika ariko nigeze kurara hano mba hano saa tatu Eliza aramusengera kuva yamusengera arongera kuryama nabi imana muyimere icyubahiro amen Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nae ndashima imana nabohokiye hano. Ndasenga imana izakomeze uramuvuga butumwa wacu. Kandi namwe mujye musengera buri munsi uko bishuko bye akora imirimo itangaje. Nabohokiye hano naje hano nafite amahoro ku mutima. Narayabonye na n'ubu iyo ngize ikibazo numva mfite Yesu iruhande rwanjye. Amen. Hallelujah. Amen. Ikindi ntagushima imana nandikiye umukozi w'imana umwana wanjye yaratwite umwana abiciye mu nda kubeba ngo umwe kwamukorera cesarienne ejo nimugoroba yarabyaye neza ubu mfite umwuzukuru ndashima imana. Amen. Hallelujah. Amen. Mana ishimwe rwose. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngeze kuvuga amazina yanjye nitwa Gashaje Charles ndashima Imana murakoze cyane rero naje hano kuwa kabiri aribwo bwa mbere nje hano narimaze nk'inshuro amazinga numva ibiganiro bya umukozi w'Imana Elize ariko mbanza kugisha umutima inama kuko ari ahantu henshi nasengeye Mana we ajya abivuga nyine ati abantu bakomerekeye mu matorero nuko ndaza uti byagenze gute ndari mfite ikintu cy'ikibyimba bayanahangaha cya kera rwose cyo cyaragiye imana ishimwe cyane komeze igushoboze iguhe imbaraga zo kwinjiramo neza kugira ngo imyuka mibi yose igende taraza gusubiza imana igabanye umusonga we ngimana igabanye umusonga taraza gusubiza imana igabanye nayibonye igabanye umusonga iy'imana igabanye umusonga Itaraza gusubiza imana igabanye umusonga we Iyo itaraza gusubiza igabanye umusonga Yesu nashimwe igigabanye umusonga ikatugaburira Iyo itaraza na madepo igigabanye umusonga ikatwambika Yesu nashimwe haleluya nongeye gushima imana naboneye hano hantu nari ndwaye bikomeye ndwaye ibibyimba ku mabere yombi no ku matako nkigwaje n'umwana namaboko yose agenda gwari bibyimba pite inkovu mu mugongo nikubishaga igistroya igisupanete naraciye abantu bampuhira mu rugo bikanga ariko nageze hano mbona imana nagarutse bwa kabiri barasenga baratubwira ati mutunge za bibiliya haleluya yesu nashimwe twese ikatwumva iy'imana twahita bazi kadutabara nubwo tugaragara nk'abatariho ariko turiho nongeye gushimira imana umuntu yarandaritse hano ariko ibyo twabohoreye hano Eliza Imana imuhimigisha arabohora bikemera Yesu nashimwe ndashimira Imana ngeze aha ngaha hari ibyabohotse barampamagaye barambura nsotse ndababwira ngo nagiye gusengera ahantu kure bati turagushaka byihutirwa bati ejo uzaze mpageze bampereza igeno bangeneye ubwo nabonye Imana Imana ishimwe ahantu hari imana uhakunde naje bukeya nitunze ariko nimpagira nzababwira imana naboneye aha hantu haleluya imana nishimwe nari ndiba nkushimira mana ninge wa mubyeyi wari ugwereye ku musozi ntuyeho nabaye igishungero jambo rwose bavugiye hano hantu mana ndari gushimiye we do tamandrebo reka imitima iri aha hantu ije yakira ijambo ryihumure kandi do tamandrebo wongere no kwizera mu bwoko bwawe kandi wongere utanga agakiza agakiza waduhaye tukakumenya niko nsabye
abone ibyishimo hano kandi atange n'amashimwe mu izina rya Yesu. Amen. Ishimwe ryanjye rifunyitse mu mutima wanjye. Imana ishimwe. Sarizana ndizanire. Wivunika rwose ka ano turashima tukanezerwa. Haleluya. Nitwa Bifana Wiringirwa. Nagiriye ubuntu hano. Mubatizo wanjye ugenda neza. Ngenda ndirimba ngo sizibagirwe igihe nakizwaga kuko Yesu yinjiraga muri njye nabohawe namuririmbira zaburi nyinshi mu mutima wanjye n'igitangaza kuko nawe agakiza kuntu n'igitangaza zaburi nyinshi mu mutima wanjye umva navuga byinshi ariko umubatizo wanjye wagenze neza ngera muri Yorodani nezerewe ibyaha byanjye byose bikugwaho ndavuga nzaza gushimira Elisa kuko ni wanteje gutera intambwe mu kirenge naje hano asengera amaguru baraneje amahembe mu maguru ankoraho ngira mu kwizera ariko Imana yabikoze neza ndashimira Elisa wanteje gukunda Imana ntabyo nari nzi ubu ba bandi bose bashukaga muhora mbyara abana batamfasha kurera baranga ngo nabaye mwiza ndavuga nabaye mwiza kubera Imana ubu ndashaka ko Imana inyambika imbaraga nkakorera Imana nkarera abona byaje ndi Imana ibahaga icyubahiro. Amena. Nanjye ndashima Imana cyane. Noneho ikintu ngiye gushimira Imana cyane. Kuva nagera hanga. Ahubwo najyaga gusenga. Igihe cyose narasinziraga nkanagura. Pe, mu rusengero nkasinzira nkava ngo se Imana. Ni hehe nzogera kugera nkicara mu rusengero sinongera gusinzira. Ariko kuva nagera hanga, sindongera gusinzira mu mpera Imana icyubahiro. Amen. Ikindi nari ndwaye indwara ya sinusite nari nyimaranye imyaka irenga 20. Ni njyewe wamenyaga ko imvura igiye kuzagwa nkabwira abantu ngo mwitegure imvura igiye kugwa naba ndi mu buriri naba nsinziriye nahitaga mfunga amazuru amatwi kandi burwaye amatwi amaso singira muri bibiliya n'indirimbo singe mbigendana kubera yuko ntabasha kubirebamo kubera ko iyo ndwara yari yaranenze n'abaganga barambwira ngo ntabwo iyo ndwara ikira. Amena. Barambwiye ngo ntabwo iyo ndwara ikira ariko uyu munsi wa none imvura iragwa simbimenye nta muntu nkibwira ngo imvura iri bugwe senezite zarakize ndamumenya neza. Ikintu ngira gushimira Imana naravuze naje nahanga ngo ndibukire ariko Mana wongere unyibutse bya bindi nabonyaga nk'abana nawe ubwo mumere Imana icyubahiro kuko Imana nabone ahangaha ni igitangaza Imana ishimwe rwo wansengeye ubushize hari indwara nanakubwiye nayo yarakize mu izina rya Yesu n'ukuri ndashimira Imana n'ukuri yarakize. Amen. Nanjye ndashima Imana nitwa Amahirwe Argentine aba ndi umufiyemeri naje ahangaha mfite ikigeragezo cyo kubatwa no kunywa inzoga nkaba ntatekereza ko umwana akeneye kurya nkaba ntatekereza ko ntawumbwira ahubwo nabona amafaranga mu biraga nkora nkirukira mu nzoga naje ahangaha ari umumama uhanyoboye arambwira ati harantu basenga umugabo biterize wasaka gusenya icyo byatanga naraje ntacyo ikibazo baravuga ati abantu babaswe n'ibyo batabasha kureka banabyitaga ibyaha naje imbere ndasenga mfata amazuru arambwira ati arasenga avuga ati nugitegeza kunywa inzoga ukayifata ugashyira ku munwa ugiruka ibyo bintu narabigerageje mfite mama wacu nawe anywa inzoga naramubwira ati ko sama mudogo kunywa inzoga kandi uzi ko nanjye mfite inyota ubwo uri kuyinywa nta rusano ufite kutansomye arambwira ati tubondo ntacyo nakwima ubwo nagira ngo ngerageze ibyerezo yasenze ndangize ndavuga ndebwo byakunze kuko nkomeza umugambi inzoga nayifashe maze kurya ubugari n'ibishyimbo n'izindi mboga zari zivanzemo nasize ku munwa Noresi nk'igisturiko ijya kujya mu kanwa mba ndarutse bwa bugari none ndashima Imana aka kanyamagaza ahangaha ko natakigira intekerezo zo gutinyuka gufata inzoga cyangwa amafaranga ngo nyate ku nzoga ahubwo ntegereza umwambaro njya nategereza imirire y'umwana cyangwa imyisigire y'umwana mu mpera icyubahiro n'amasi menshi. Haleluya. Yesu ni mwiza.
Esther Shimwe. Ndashima Imana ikora ibintu byananiye abantu. Muyimere icyubahiro. Nageze aha ikibazo cyo kurya ibyo ndiye nkabigarura. Uturuka mu kwa 12. Ariko ndashima Imana yuko kuva naza aha kwa kabiri byahise bikunda. Muyimere icyubahiro. Shima Imana y'amahoro kwigira neza. Kwa kabiri naje ndwaye umutwe numva neza nakirukanga. Ano ndategereza ngo batengere nimugoroba mbona bari gutinda ndangije mbira umuntu kwatiri kumwe ndamubwira ati ntago turi bugere igahanga burije n'amafaranga gutega dufite ndamubwira ati mu kwizera ndatashye ndagera mu rugo nakize shimye imana y'amahoro rero ko yangijije uwo mutwe kugeza na bugingo n'ubu ndi muzima imana ishimwe ikindi shimye imana naje hano mfite ikibazo cy'urutoki rwanjyaga ntazi uko byagenze rugahora rundya ariko genda dusenga dufata mu ngingo twarasenze kuva kuwa kabiri nanone urwo rutoki ntabwo rurongera kundya ni urunguru imana yumve ko nyishimiye ikindi shimye imana y'amahoro ko ikomeye mugabo wanjye yaje hano arwara igifu giteye ubwoba ari ibintu bikomeye nahoraga ndira ngira umubabaro mwinshi ariko ndashimira imana ukwezi kugiye gushira atarongera gutaka igifu imana yumve ko nyishimiye nari narahumye amaso ndashima imana ko amaso yanjye yahumutse nimaze igihe amaso afite ibikezikezi ntareba ariko bataracana amatara n'ubundi nahoze mbareba mwese kandi ubundi nageze hano kare ntago narebaga abantu neza ndashima imana rero ko amaso yanjye yasubiye kureba ikindi nshima imana nuko naje hano ndwaye amaguru nicaraga nahaguruka nkabanza gutumbagira ariko ndashima imana none uko mpagaze neza bikemera ndumva byakize imana imwimere icyubahiro amen Haleluya. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Amen. Nange magazano shimwe. Nitwa Dusabimana Jeanne, umubyeyi w'abana batanu z'ukora abiri. Ndashima Imana cyane ko yampaye gushibuka. Amen. Amen. Nongera ngashima Imana ko hari aho twabaye dukomerekera mu matorero, numva nzima ku kintu cyitwa kwinjira mu nzu y'Imana. Ndavuga ko umurimo wanjye nzawukorera mu nzu y'Imana. Yesu ashimwe. Ndabona ntabwo nzasubira rwose gusubira mu nyubako bavuga ngo ni urusengero, nzajya nsengera iwanjye. Numva ndabizinutse kuko hari naho nagiye ndushye numva ngomba kwaruhukira mfite ibibazo byandenze arambwira ngo kugira ngo nsengere imana yamubwiye ngo ntansengere ntaguze intebe esheshatu ndavuga mbese iyo mana ireba mvuye mu bitaro nta kintu mfite maze umwaka n'amezi atandatu mu bitaro iyo ni imana numva ndayizinutswe ariko nshimye imana ko yampayeho kuruhukira imana ishimwe nshimye imana yakoresheje bisa ni umukozi w'imana pe ntabwo avanje imana ishimwe yamumpayeho kumuruhukiraho imana y'amahoro imuhumugisha ititaye uko ndi musaba imugisha y'iburyo n'ubumoso amajyepfo n'amajyaruguru iburasirazuba n'iburengera bwabyo musaba imugisha ahazakandagiza ibirenge hose kuko namuboneyeho umugisha imana y'amahoro nishimwe kuko njyewe nari maze imyaka 16 mfata imiti y'indera bari barambujije kuzayibeshya ngo ninjire mu rusengero kubera amabafure nahoraga ngenda nimukamuka nimukamuka numvaga nk'ikintu kubitira no nkumva ubwonko bugiye guturikira mu kanwa ariko kuva yandandukaho ibiganza Yesu ashimwe amen yabaye ntuzutse imana ishimwe icyunamo cyose yambaye hafi ni umubyeyi haleluya nta data nta mama ariko yaramumpaye imana ishimwe kuko ari umukozi w'umuhanga yabonye ko agomba kumfasha ndashima imana kwigira ikiriza mu kwiheba ni ubuhamya burebure amashimwe yanjye ni menshi gusa nyakusanyirije hamwe imana y'amahoro ibampeye umugisha kuko itagira urukwigenza nawe umeze nkanjye humura yesu ni umwami nawe uruhijwe humura yesu ni umwami ritariri byarakeye imana yacu ni ishimwe cyane ibindi tuzabisubiramo imana iduhane umugisha yesu ashimwe imana ishimwe ko yamugiriye neza n'ibitari biri imana izabikora si byo yihorera iturize komeza ku mana yawe reka mwene data nawe ashima imana uyu mugabo namuherukaga kera afite nk'imyaka tuba wari ufite imyaka ingahe 16 yesu ashima reka mbanze namamaze yesu ndashima yesu mu mazina y'abiri kandi nawe bigiye kuzamura ibyiringiro icya kabiri
muramba barira na nshimire bizena ndabikora reka mbanze kuri Yesu Yesu yitwa umukiza mu izina rye rimwe yitwa umukiza bivuze ngo ntacyo atadukiza mu bijyanye n'indwara no mu bijyanye n'ubuzima bw'imibereho no umukiza na nakimwe atagukiza kabiri ndamushimira n'umuremyi kuko ari umuremyi bivuze ngo nibitariho yabirema nibitariho aze kubirema ku buzima bwacu ndamushima cyane imbere yanyu yanyijije amagufa abantu bazi amagufa buri indwara ziratandukana ejo bundi baneraga ibyuma bari bateye ku igufa ry'umugongo mvuye hanze ariko abadogiteri baravuze ngo byararangiye na CHK yaremeje byararangiye abantu bose baremeza byararangiye kandi bibatangaje cyane reka ngaruke rero shime umuhanuzi mbihuze na none Elize kamaze ariko mvuga ijambo rimwe kuri Elize Elize ab'Imana igikoresha ntibapfa ab'Imana igikoresha ntibapfa reka mvuge ikindi tugende Elize ndamushimira urukundo rwe rukomeye kuko yasenganye na mama barabana cyane mu masengesho ariko igikorwa cyiza mu buzima cyiza ari nacyo cyonyine Elize yanyeretse nyine ko hariho abakozi b'Imana bagira urukundo kuko yaraje afata icyemezo asa naho afashije mama so mama ni umupfakazi dukenye bibabaje Elize se we yari uwuhe ni kwa kundi kubambirwa abantu no gupfira abantu ariko Imana ishimwe ko icyo Yesu yagukoreye nawe ugikorera abantu gupfira abantu no kubabambirwa ndamushimira ko niga kwambara neza bwa mbere Elize wanyambitse Imana imumugisha amen hari n'igihe twaryaga mu rugo nkamenya amaguru yuko hari ukuntu yabigenje ibyo birumvikana icyo gihe ndakigushimira Elize kandi ndashimira Imana wasaga n'uhanura ushobora kuba ndi mubambazi beza mu Rwanda Imana ishimwe hari nyuma umuhanuzi yagukoreye igikorwa kirenze guhanura akagukoreraho ikintu aba yahanuye nimba guhaye bibiri bye yashitsa ni yose yashitse yayazanye ndashimira Imana ko Elize birenze gukorera Imana mu guhanura amagambo ndashimira ko iyo bigeze no mu kuboko akora icyo ndakimushimira navuze ngo mana ndaza hano si ubwa mbere nje aha ngaha twaguciyeho mu rugo ngukumbuye cyane uhita nkubita ubuhanuzi sinakumva neza burya sinumvaga neza ndabikubwiye yarambwiye ati ngo mutahekane ndatahakare ndi umunyamugi ndi umujyama wo mu biryogo ndatahakare ngo ntaza saa munani za saa cyenda imyaka yanjye yose ngize muri Kigali ko nta muntu urankoraho numva ibintu ahanuye ndavuga ni simbipfobeje n'inshuti yanjye buriya umuntu aguhaye ubuhanuzi rero ari n'inshuti yawe wanabujyanira ko ari inshuti yawe gusa ukabwubahira icyo ariko Elize baguha ibintu bitatu baguha igihe barebe nicyo kintu cya mbere mumuhe igihe murebe Imana irakora iramukoresha ibintu biremereye icya kabiri mumuhe ubushobozi kubera ko nanjye ubu tuvugana Elize natwe turi kwiyegeranya ahantu twicara dukorera inama reka twarabibonye iby'ejo bundi natwe tuzazana ituro ku nyubako twarabibonye icyo rero ngiye guhuza aho ngo nsoreze kuko kucimvuze ngo mumuhe igihe mumuhe n'ubushobozi ikindi mumuha amatwi nicyo namwimyenge ubu noneho ndakiguhaye ubu ngubu ndebeye ubu niyo byaba atari ibyo nabyemera nyine nabimenye ko nta munzano nkuko ntari mufite uwo munsi n'ubundi ariko ubu noneho niyo yambwira ngo uze kuva hano igikondo ukambakamba ugere mu rugo nagirayo nkambakamba ngo narabibonye tujya kumusura rero aho mu rugo tugeze kumusura arambwira ngo mutahe kare mwabana mwe hari umwuka wo kubagirira nabi ukabije ukabije abasi n'impfu nsimbutse hano Kigali ndeba ukuntu mu minsi ishize byari bimeze nabi nari nibajya no kugushimira ukiri kuri BTN ndagushimira ariko imisanzu wampaye kwitabaho ndashima imusanzu wari kumuhamagaro wanjye bicagenda mfite konseri muri papi n'uribuka za mbaraga zose washyiriyemo Imana ijye kwitura nawe izigushyiriremo tugeze aho mu rugo rero naho nshoreje mu rugo atubwira ati mutareka burya habanje isi ariko warabanza ajya munsi y'umuhanda na moto navuze ati ubwo wasanga bishoboje wenda n'icyo kirere yari yabonye cy'ibyago ntihabige kubi ni bya bindi koko byo kubagirira nabi bakoze operasiyo baranega
baneze baniragura ibyuma nanye nziko byanarangiye na mama hano yarari gusengera ku gisozi baramubwiye ati utoraguye intumbi y'umuhungu wawe muri borodi kumbe uko bari kubimuhanurira muri ayo masaha kumbe ibiri kuba kurerize we yabimanuriye ubwo haciyemo ni iminsi itandatu kuwa karindwi niho byabaye rero kuwa karindwi baranega hari no kuwa gatandatu nyine kuwa gatandatu ku mugoroba mvuye kuri televiziyo ubwo barandebaga baravuga ati ya turaje rero tuguti kuri sasa banyeraguye ibyuma baranikagura ibaza hano twagiye muri pibi hari umuntu washimye hano ngo mbira sezara mwanze n'ibiki ntabwo muba mubyumva birakwanga hari ukuntu bareba uko umeze bakakwanga hari ukuntu ibitaro bireba uko umeze bikakwanga baravuga ngo najye mu bya leta atatugwaho iyo nza kuguha ubwo buhanuzi amatwi mba narabirokotse cyane ariko kutabiha amatwi byatumye ntabirokoka sinabirokotse nk'upfuye ariko ngomba kwiga ubutahaninga pinga abahanuzi kubera ko abahanuzi baba batanze ikiguzi cyinshi mwebwe ntabwo mukizi mwe muhurira ha kuwa kabiri mukayoberwa baba batanze ibiguzi biteye ubwoba ku buryo ushobora no kumwataka imana ikagaruza igahita igukora udutendo kugira ngo sikwereke agaciro k'umuhanuzi kuko umuhanuzi aravunika kandi dukeneye umuhanuzi imana iduha bataravangiwe ariko umuhanuzi arakenewe ni byiza kubaho ufite amakuru y'ubuzima bwawe nuko bamaze kunikura ariko uzi ubuhanuzi bwa Eliza igihe nabwibukiye nabwibutse mbese hashika nkambutse ndavuga ariko uzikwe nizeye Eliya bimbwiye twamusuye sinumve none ikintu gitangaje kindi rero ntiwumva mbyibutse ndi ku gitanda cy'ibitaro kandi naranapinze niko nabyita tubyite gutyo ikindi gitangaza none ikintu gitangaje kubera ko umusanzu wari uremereye w'ibitaro byari menshi cyane yari amafaranga menshi cyane ariko arangije atanga n'umusanzu wo mu bitaro urumva ukuntu birenze gukorera imana k'umunwa gusa ese imana iguha umugisha kandi n'imana yarakoze kundokora nanjye igihe nyihari umusanzu wanjye ushoboka waba uwo kuvuga waba uwo gukora waba uwo kuko niyo ndahantu bagashaka kuvugiriza ubwo twakwicarana nta muntu ugivugirize nabi biragoranye cyane tujye tugira ibicipe ukumva mbese ariko mbese ngo nawe ngo ku binyamakuru nkakubwira ati numva shareka mbabwize ukuri ndabatsinda aha rero kuko ntabwo nshaka n'ijambo rivuge nabi kurerize sinshaka n'ibintu n'ibiki byose tu urukundo rwanyu ni rwo ruzatuma mbaho cyangwa nkagenda noneho rero nimba batanaruguhaye njye nguhaye urutuma utagenda genda gushaka sinashaka ndagushaka ndagukubati gushaka hari ibintu byinshi gushakamo mfite iterambere ndagushaka ntabwo uzajya rero Yesu ashimwe haleluya haleluya Yesu ni mwiza amen kandi nababwiye ngo nta muntu utakorera Imana amashimwe mwayakurikiranye mwabonye imirimo n'ibitangaza mwabonye gukora kw'Imana Imana yacu ni nziza kandi irahambaye mu by'ukuri ikora imirimo n'ibitangaza igakora ibirenze reka mbabwire rero ko muri iyi minsi tuzajya tubamenyesha tugiye gusengera mujye muza dusenge twinginga Imana duhendahenda Imana ariko uze wazanye umutima n'ubwonko n'amaso wumva ukeneye kwakira agakiza k'Imana mwabonye uriya mukobwa wariraga uriya mufiyemere yarizwaga n'umunezero abadayimoni be baramuteje kunywa inzoga yabona igihumbi mu nzoga karara mu nzoga kirirwa mu nzoga ariko ubu yarabuhutse ameze neza yarashima Imana arira Imana yacu ni nziza cyane rwose abadayimoni bamaze gushya bamaze gusohoka aragenda ngo agiye gupima ngo inzoga asomye wahita aruka mwabyumvise ngo bugari ngo nibyo nariye byose byahise bigaruka Imana yacu ni nziza dusenga Imana rero ubundi ibindi tuzongera tubiganiraho dusenga Imana twinginga Imana kugira ngo ibane natwe kandi ikugirire neza fata urwaye niba ari ku mutwe niba ari ku mutima aho urwaye hose dukubita abazimu n'abadayimoni dukubite nyabingi dukubite ibitega dukwite imbaraga mbi zose mu izina rya Yesu Kristo
Reka mbanze nisegure ku bantu uyu munsi ku wa kabiri bene data tujya tubana basenze twari busengane ntibyakunze mumbabarire cyane nari nararanye gahunda ko turi busengane ariko nza gutungurwa n'iyo gahunda kujya gushaka visa ngo ndeye ko nyibona ariko ntibyanyorohera dusenge rero mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutwari izina rifite imbaraga ndashwanyaguza ndasenye imyuka mibi y'abaruzi y'abapfumu imbaraga mbi z'ibitega imbaraga mbi z'amahembe mu izina rya Yesu Kristo dayimoni soka va muri uwo mutwe dayimoni uteza kurwara umutwe dayimoni uteza isereri dayimoni soka mu izina rya Yesu Kristo kuribwa umutwe bidasanzwe abazimu n'abadayimoni basohoka imyuka mibi y'umwijima ndayitwitse mu izina rya Yesu dayimoni soka mu izina rya Yesu soka muri uwo mutwe soka muri uwo mutwe soka muri uwo mutwe soka muri uwo mutwe mu izina rya Yesu ibyabagendagendagamo byose bisohoke ibyabaryaga byose bisohoke dayimoni uteza ibibyimba mu mutwe ndagutwitse mu izina rya Yesu amaraso ya Yesu Kristo ni ubuzima kandi amaraso ya Yesu arakiza arabohora mu izina rya Yesu Kristo amaraso yatubohoye ibyaha kandi abohora abarwayi ayo maraso tuyizereramo ayo maraso ni ayagaciro ayo maraso arahambaye mu izina rya Yesu Kristo dayimoni soka va muri aya maso va muri aya maso wowe urwaye amaso fata ku maso wowe uribwa amaso wumva imisenyi igendamo wumva amaso yahora tukuye se wumva ibikujombamo cyangwa se ufite igihe ntureba neza reka dukubite abazimu n'abadayimoni bashye dukubite nyabingi dukubite ibitega dukubite imyuka y'abacwezi dukubite imyuka y'abarangishye mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu Kristo ndatwika abazimu n'abadayimoni ndasenya imbaraga mbi zose z'umwijima imyuka mibi y'abarozi imyuka mibi y'abapfumu dayimoni rekura ayo maso mu izina rya Yesu Kristo abaribwa amaso nibakira bumva imisenyi nisoke dayimoni igenda mu izina rya Yesu dayimoni soka ntagikwicaje muri ayo maso soka mu izina rya Yesu imyuka y'uyu murozi ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo abantu b'Imana nibaboke nibakire nibakira ubuzima nibakira amahoro nibakira ibyishimo mu izina rya Yesu Kristo bari bahumye nibahumuka babonaga igihu kibakingiriza bigatuma batareba dayimoni rekura ayo maso sha mu izina rya Yesu Kristo ndagutwitse haleluya soka mu izina rya Yesu Kristo soka mu izina rya Yesu Kristo abaribwaga nibaboke kandi bakire mu izina rya Yesu Kristo urakoze Yesu mu izina rya Yesu Kristo twageze mu mazuru abarwa esenezite numvisha rumaze imyaka 20 irenga rwa esenezite uburyo yakiza akabohoka mu izina rya Yesu dayimoni rekura soka agenda mu izina rya Yesu ndagutwitse wa myuka mibi wa mahembe dayimoni rekura va muri ayo mazuru dayimoni uteza esenezite dayimoni uteza ibicurane bidasanzwe dayimoni uteza kuribwa no gufungana amazuru rekura mu izina rya Yesu va muri icyo gihanga soka mu izina rya Yesu vamo mu izina rya Yesu Kristo dayimoni soka genda mu izina rya Yesu tujye mu matwi dayimoni rekura ayo matwi abarwaye amatwi ndetse n'abumva ibintu bibahamagara abadayimoni bahamagara bababwira kwiyahura no kwiyanga imyuka mibi bavugiramo tuyitwike mu izina rya Yesu dayimoni soka mu izina rya Yesu va muri ayo matwi ndagutwitse mu izina rya Yesu ndagusenya mu izina rya Yesu imbaraga mbi zose z'umwijima imbaraga mbi zose z'amahembe dayimoni va mu matwi mu izina rya Yesu yamajwe bahamagara y'abarozi y'abapfumu y'abakonikoni yanyabingi y'ibiteka y'ikuzimu ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo uhereye umwanya umuriro utwika abadayimoni niwinjire muri aya matwi uzibure ukuremo imyanda yose y'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo babohorwe mu izina rya Yesu ntibazongere kumva amajwi ukundi y'abadayimoni iyi myuka mibi yabatumagaho yabagendagaho ituma igenda mu izina rya Yesu Kristo urakoze Yesu umwami mwiza haleluya mu izina rya Yesu abarwaye amenyo abarwaye mu kanwa dusenge dayimoni zitera kwinshi kandi zihandisha kwinshi mu izina rya Yesu Kristo dayimoni soka va muri ayo menyo ndagutwitse mu izina rya Yesu ndagusenya wambaraga mbiwe z'umwijima ndagutwitse abaribwaga amenyo nibakire abadayimoni bakuraga amenyo nibasohoke mu izina rya Yesu dayimoni uteza kuribwa amenyo soka mu izina rya Yesu dayimoni uteza kunuka mu kanwa soka mu izina rya Yesu amaraso ya Yesu niwo mukiro nibwo buzima bwacu haleluya Yesu shimwe ni mwiza habwe icyubahiro Yesu twageze mu ijosi abarara barota banigwa imyuka mibi baniga dukubita abazimu dukubite nyabingi dukubita ibitega mu izina rya Yesu Kristo dayimoni soka mu izina rya Yesu Kristo dayimoni uniga abantu dayimoni utera abantu ndagutwitse mu izina rya Yesu ndagusohoye imbaraga z'umwijima imbaraga mbi z'abarozi imbaraga mbi z'abapfumu imyuka mibi y'ibitega ndayitwitse mu izina rya Yesu dayimoni rekura iyi myuka mibi yanigaga abantu imyuka mibi yaturukaga mu miryango mu bisekuruza mu barozi mu bapfumu mu baterekera mu bashika n'abatongera imyuka mibi yose ndayitwitse uhereye umwanya ntibongere kunigwa ntibongere kumva imyuka mibi
gukundi mu izina rya Yesu. Daimoni soka ari kuri josi mu izina rya Yesu. Abamiraga bakababara barwaraga mu muhogo, daimoni uteza kurwara umuhogo kubyimba, daimoni uteza ibisebe umuhogo soka mu izina rya Yesu Kristo. Daimoni soka, daimoni uteza umwingo, daimoni uteza ibyimba mu josi ndagutwetse mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu. Ko ibyabaryaga byose bivuyemo, ko ibyabaryaga byose bisotse bigiye bitumutse mu izina rya Yesu. Oh haleluya, urakoze Yesu, icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Tujye gusengera mu gatuza. Birashoboka ko urwaye mu mabere, bashiki bacu bamwe na bamwe benshi bari kurwara ibibyimba, bari kurwara ibintu by'imisonga, bakumva bararibwa ku mabere, bakumva bafite ibibyimba, kanseri zikye mu izina rya Yesu. Yesu arazikiza, Yesu arabohura. Turafite ubuhamya, turabihamya, turabyemeza ko Yesu akiza. Ibyo by'ibyo birakora, byizere. Nawe ugirara wo urota wonsa kandi udafite umwana, ibyo zo ni nyabingizi konka mu izina rya Yesu. Fata ku mabere yawe, dukubita abasimu n'abadayimoni. Niba uri ahantu udashobora gufata ku mabere yawe, nugera muri shambure yawe, kubita usenye ukumareho mu izina rya Yesu. Dusenge. Abarwaye mu gatuza bumva baribwa, abakorora inkorora idacika, abumva barwaye mu mutima, umutima utera, umutima uhondagura, abarwaye ibihaha, izo mbaraga mbi zose tuzitwika, tuzisenye mu izina rya Yesu. Dusenge mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware. Daimoni soka, daimoni soka, vamo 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 vamo, ndagutwitse mu izina rya Yesu, ndagutwitse mu izina rya Yesu, ndagutwitse mu izina rya Yesu. Daimoni rekura, daimoni rekura, rekura gatuza, rekura gatuza, rekura gatuza, rekura gatuza, rekura gatuza, va muri ayo mabere, va muri ayo mabere. Daimoni uteza imisonga, daimoni uteza uburibwe, daimoni soka mu izina rya Yesu. Daimoni soka, ibi bibyimba biri mu mabere ndabitwitse, ndabishwanyaguza. Abazimu n'abadaimoni bahagazeho, bari babihagazeho, nibasoke, nibashe. Izi mbaraga mbi ndazijoboramo, ndazirukana mu izina rya Yesu Kristo. Bumvaga imisonga nigenda, bumvaga uburibwe nibigende. Daimoni soka watezaga kubyimbagana, daimoni wa kanseri, imyuka mibi kuzima, imyuka mibi y'abakonikoni, imyuka mibi y'ikuzimu, imyuka y'abaterekeri, imyuka y'abaroga, ndayitwitse mu izina rya Yesu. Daimoni rekura, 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 rekura. Abumvaga imisonga mu gatuza nivemo, abababaraga nibakire, abumvaga baribwa nibakire mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu, urakoze Yesu. Ibyari baremereye muri iki gituza byose nibisohoke mu izina rya Yesu, byose nibisohoke mu izina rya Yesu. Ibi baremereye byose nibisohoke mu izina rya Yesu Kristo. Daimoni soka sha mu izina rya Yesu. Haleluya. Yesu shimwe. Daimoni rekura, daimoni rekura, daimoni rekura, daimoni rekura, rekura umutima. Abarwara umutima mufate ku mutima. Dusenge. Daimoni soka, daimoni uteza ubwoba, daimoni utuma umutima uteragura, daimoni utuma umutima uhondagura, ndagutwitse mu izina rya Yesu. Daimoni va muri uwo mutima, va muri uwo mutima. Daimoni soka, va muri ibyo bihaha, soka mu izina rya Yesu. Daimoni uteza uburibwe, daimoni uteza ubwoba, ndagutwitse mu izina rya Yesu. Daimoni utuma ibihaha bitayungurura umwuka neza, daimoni utuma umutima utayungurura amaraso neza, ndagutwitse mu izina rya Yesu. Rekura, vamo, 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 soka mu izina rya Yesu. Urahiye daimoni, urahiye daimoni, urahiye daimoni. Subira iyo bagutumye, subira iyo wavuye mu izina rya Yesu. Abantu nibabohoke, nibakire ubuzima, nibakire gukira, nibakire imbaraga z'Imana zibabohora. Uko bakoze ibiganza bo barwaye bihinduka umuriro utwika abazimu n'abadaimoni. Wa mudaimoni witwa soka uturumbuke mu izina rya Yesu Kristo. Uburibwe bwose bwari burimo, ubushuhirana kwari kurimo, ibyatezaga umubabaro, ibyatezaga uburibwe, byose nibisohoke mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Reka dusengere abantu barwaye amaboko, ku bitugu n'amaboko. Birashoboka kurwaye no mu ntoki, batera kwinshi, abadayimoni batera kwinshi, bari guteza indwara zigiye zitandukanye muri iyi minsi. Fata ku maboko yawe dusenge, fata ku bikanu nako, fata mu ku bitugu, dusenge, dukubita abazimu, dukubita amahembe, dukubita nyabingi, dukubita ibitega, dukubita imyuka mibi kuzimu, dukubita ibidongo, dukubita ibitama, imyuka mibi yose iteza umunabi mu mubiri w'abantu, soke mu izina rya Yesu. Daimoni rekura mu izina rya Yesu, daimoni rekura mu izina rya Yesu, daimoni rekura mu izina rya Yesu, daimoni rekura mu izina rya Yesu. Daimoni ndagutwitse, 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 soka mu izina rya Yesu, soka mu izina rya Yesu. Abarwaye amaboko nibakira, abarwaye ibitugu nibakira mu izina rya Yesu. Daimoni va muri ayo maboko, kuva mu ruteranyirizo, abumvaga baribwa, abumvaga baribwa, abumvaga ibinya, abumvaga imisonga, nisohoke. Daimoni rekura intoki, rekura amaboko, rekura, rekura iyo mitsi mu izina rya Yesu. Abarwaye paralize nibakire mu izina rya Yesu. Abumva uburibwa, abumva ibagendagendamo, daimoni ukorera mu miyaga no mu bisimba, daimoni ukorera mu myuka mibi yose, soka mu izina rya Yesu. Bakire ubuzima, bakire gukira, bakire kubohoka, bakire ineza y'Imana, bakire amahoro Yesu atanga mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze icyubahiro n'ikibi cyawe, urakoze icyubahiro n'ikibi cyawe. Tunganya abantu bawe, ubagirire neza, ubakize, ubakureho uburibwe n'imibabaro yose n'imihangayiko yose mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Yesu, twageze ku nda.
Daimoni rekuri onda mu izina rya Yesu wumva ibintu bikora hirya no hino wumva uribwa hirya no hino fata kunde yidukubita basimu n'abadaimoni dusenye imirimo yose y'umwijima mu izina rya Yesu Kristo wowe wumva abantu bakinagira hirya no hino kandi nta mugabo cyangwa se udatwite abo ni abadaimoni yo ni imyuka mibi ya nyabingi mu izina rya Yesu Kristo ndatwika abazimu n'abadaimoni mu izina rya Yesu daimoni va muri yo ndibyigaragura muri yo ndibyigendagenda hirya no hino daimoni soka rekura va muri ayo mara daimoni uteza ibibyimba mu nda daimoni ndagutwitse rekura inkondo y'umura soka mu izina rya Yesu Kristo daimoni uteza kanseri ndagutwitse mu izina rya Yesu Kristo imyuka mibi y'ikuzima imyuka mibi y'abaroga n'abaterekera imyuka mibi y'abatongera imyuka mibi y'abashika ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo ibigendagenda muri yinda bikabu abantu amahoro daimoni rekura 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 icyo gifure kuri icyo gifure kuri ayo mara rekura ayo mara rekura izo nyama rekura soka mu izina rya Yesu Kristo ndagutwitse ndagusohoye uburibwe bwose bugende imbaraga mbi zose zatezaga umubabaro n'uburibwe yose nigende mu izina rya Yesu daimoni wabuzaga abantu kurya daimoni watumaga abantu bahora babyimbye mu nda ndagutwitse mu izina rya Yesu iyo myuka mibi y'abaroga iyo myuka mibi y'abatongera n'abaterekera ndayitwitse mu izina rya Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze Yes, icyubahiro kibi cyawe data urumwami mwiza urumwami mwiza mu izina rya Yesu daimoni rekura daimoni rekura daimoni rekura soka mu izina rya Yesu abari babangamiwe n'iyinda abari babangamiwe n'uburibwe daimoni soke va muri uyu mutima va muri ibi bihaha va muri izimbavu sha mu izina rya Yesu imyuka mibi turayisohora turayimanura igende isubira iyo yavuye soka mu izina rya Yesu Kristo abari bafite umunabi mu nda n'igende mu izina rya Yesu Kristo abaryaga ibiryo bikabagwa nabi uhereye umwanya daimoni watezaga kugwa nabi umubiri daimoni watezaga igogora kutagogora neza soka muri ayo mara mu izina rya Yesu girira abantu bawe neza ubakize uburibwe ubakize imibabaro ubakize agahinda ubakize ibisebe byari birimo ubakize ibyimba biri mu nda muri nyababyeyi mu izina rya Yesu daimoni ibibyimba ndagutwitse ndagusohoye daimoni wa kanseri ndagutwitse ndagusohoye mu izina rya Yesu amaraso ya Yesu Kristo ninjiremo yoze yoza atunganya kureho imyanda y'umwijima imyanda y'abarozi imyanda y'abapfumu yose ndayitwitse mu izina rya Yesu urakoze icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo haleluya mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze kuburibwe bugiye urakoze kuburibwe bugiye urakoze kabari babyimbye abari abari amarozi asoka mu izina rya Yesu amarozi asoke mu izina rya Yesu yaba ari amatamikano byaba ibyo barota barya mu nzozi byose bisoke mu izina rya Yesu girira abantu bawe neza urakoze kubakirije twageze mu mugongo abarwaye umugongo fata umugongo we dukubita abasimu n'abadaimoni vuba vuba kandi wizere wumve ko ibyo bidaimoni bigomba gusoka mu izina rya Yesu ntago waremeye guhora ubabara ntago waremeye guhora uribwa ntago waremeye guhora uri paralize ntago waremeye guhora wumva oya dukubita abasimu mu izina rya Yesu daimoni soka va muri uwo mugongo va muri trigongo soka mu izina rya Yesu Kristo daimoni sokamo daimoni wangije imugongo daimoni daimoni wangije urutirigongo daimoni wangije soka mu izina rya Yesu va muri zo diske z'umugongo mu izina rya Yesu daimoni sobanya diske z'umugongo ndagutwitse ndagutwitse ndagusoya ndagutwitse ndagusoya imyuka mibi daimoni va mu bitugu va mu bitugu va mu bitugu daimoni wa paralize ndagutwitse soka mu izina rya Yesu Kristo imyuka mibi ikorera mu bisimba imyuka mibi igendagenda imyuka mibi izamuka muri uyu mugongo no mu rutirigongo imyuka mibi ituma abantu batuna ama daimoni soka ndagukubise ndagusenya ndagusoya imyuka mibi yose nisubira iyo yavuye mu izina rya Yesu Kristo daimoni va muri uwo mugongo ndaguteye wehe soka mu izina rya Yesu soka mu izina rya Yesu va muri ibyo bitugu va muri ibyo bitugu urahiye mu izina rya Yesu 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 soka mu izina rya Yesu soka mu izina rya Yesu soka mu izina rya Yesu ndagutwitse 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 mu izina rya Yesu urakoze Yesu icyubahiro n'ikibi cyawe babohora ubagirire neza bari bafite imisonga bafite kuribwa abatunamaga abagendaga bakababara bakoraga imirimo bakababara daimoni soka ndagusohoye mu izina rya Yesu Kristo vamo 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 mu izina rya Yesu fata haruguru y'amaso y'ikibuno cyangwa mu rukenyerero hari abarwara bakumva bararibwa hejuru y'ikibuno cyangwa mu rukenyerero genda ukoza iganza hirya no hino uzengurutsa nkuzenguruka ku mukandara cyangwa ku mweko ku babyeyi bakenyera mu izina rya Yesu Kristo daimoni imanuka manuka soka genda vamo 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 tumuka genda va muri uwo mugongo va muri uwo mugongo soka vamo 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 va muri ayo mayungu yungu va muri ayo matako soka mu izina rya Yesu daimoni va mu rukenyerero ndagutwitse imyuka mibi igendagendamo ibyari byitambitsemo byose ndabitwitse imyuka y'ikuzimu ndayisenya mu izina rya Yesu Kristo daimoni uteze indwara zo mu isi y'imperuka soka mu izina rya Yesu rekura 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 soka va muri ayo maguru va muri ayo maguru mu izina rya Yesu ndagutwitse soka va muri ayo maguru va muri ayo maguru va muri ayo maguru abarwaye ibinyaba abarwaye kuribwa abarwaye paralize
daimoni wa paralize ndagutwitse soka agenda soka famo famu myanya yibanga soka daimoni teza uburibwe daimoni teza ama infection daimoni uburyo bwose ndagutwitse imyuka mibi kuzimu abasambanwa naba daimoni bijoro ndabatwitse abasambanwa nabagabo bijoro ndagutwitse soka mu izina rya Yesu Kristo imyuka mibi yabapfuiza gusambanya abantu bazima imyuka mibi sambana nabagabo sambana nabagore sambana nabakobwa sambana nabagabo soka mu izina rya Yesu Kristo imyuka mibi bashingiye abantu ndayitwitse ndayisohoye mu izina rya Yesu Kristo baribwaga nibakira baribwaga nibakire daimoni rekura soka soka va mu matako va mu matako va mu mavi va mu mavi bigendage na mu mavi mu izina rya Yesu daimoni rekura ingasire za mavi daimoni soka yo maza ari mu mavi ndayatwitse ndayasohoye mu izina rya Yesu daimoni rekura mu izina rya Yesu kubyimba kwa mavi kuribwa kwa mavi soka mu izina rya Yesu amava agenda sikigira na amava agenda kwikubanaho soka daimoni soka rekura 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 urahiye mu izina rya Yesu urahiye mu izina rya Yesu Kristo urahiye mu izina rya Yesu Kristo abumva mu rucanya mu maguru yabo bamwe bumva abajya baribwa mu birenge bakumva ubushyuhe cyangwa bakumva ibintu bibajomba ya imisumari cyangwa se bakumva baribwa n'ibintu bibajomba mu izina rya Yesu izere dusenge mu izina rya Yesu Kristo nabumva ibisimba bibazamukaho intozi se cyangwa inshishi cyangwa inzoka abantu bajya bumva ibintu nk'ibyo mu izina rya Yesu Kristo daimoni soka daimoni soka daimoni soka daimoni soka daimoni urahiye daimoni urahiye daimoni urahiye mu izina rya Yesu soka mu izina rya Yesu ndagutwitse soka va muri ibyo birenge soka va muri ibyo birenge daimoni uteza ubushyuhe daimoni uteza uburibwe daimoni uteza umubabaro mu izina rya Yesu soka mu izina rya Yesu Kristo imyuka mibi yose daimoni ivamo ndasanda shwanyaguza imyuka mibi bihato byose by'abadaimoni imyuka y'abarozi yo batsindagiye mu birenge by'abantu batsindagiye mu mano ibyo batsindagiye mu birenge vamo byo batsindagiye mu tugomba mbari daimoni ndacagagura ibiziriko by'abarozi mu izina rya Yesu Kristo imyuka mibi ni soka nigende abazimu n'abadaimoni bashimbaraga mbi zose z'umwijima ndazitwitse daimoni sohoka mu izina rya Yesu abantu b'Imana babohoka baribwaga nibumva ubuzima nibumva amahoro nibumva amahumbezi mu izina rya Yesu Kristo nibumva ineza y'Imana daimoni rekura soka daimoni soka daimoni soka daimoni soka mu izina rya Yesu Kristo abumvaga ibintu bibajomba byose bigende daimoni wacanye umuriro mu birenge soka mu izina rya Yesu Kristo imyuka mibi ndayitwitse imyuka mibi ndayitwitse daimoni rekura daimoni rekura mu izina rya Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu urakoze Yesu icyubahiro kibi cyawe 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 Mwisi na rya Yesu Kristo daimoni soka daimoni soka daimoni uteza indwara z'uburyo bwose daimoni uteza sida daimoni uteza diabete mu daimoni wa diabete ndamutwitse daimoni wa diabete soka va muri maraso mu izina rya Yesu Kristo daimoni wa diabete soka daimoni soka daimoni soka daimoni soka daimoni soka hepatite B wa hepatite C indwara zo mwisi imeruka zose nizishye nizikongoka bazimu n'abadaimoni bari buririye kuri izi ndwara nibasoke nibashe iyi myuka mibi yagenderaga muri we batezaga kurwara batezaga kuremba abarotaga ibintu bibaniga abarotaga ibintu bibajomba abarotaga bagenda hirya no hino mu bihuru bazamuka imisozi basimbuka imigende basimbuka mu izina rya Yesu Kristo daimoni ukorera mu nzozi daimoni uteza inzozi mbi ndagutwitse soka mu izina rya Yesu va mu byumba by'abashakanye va mu byumba by'abasiri bateri va mu byumba by'abana va muri ibyo va muri iyo nzu va muri garderobe va mu bikoni va muri saro soka imitego yose utega abantu ndayitwitse va mu madushe va mu matuwarete va muri parafo ibiri muri parafo byose ndabitwitse ndabisenya imbaraga mbi zose z'abarozi z'abarozi ibyo bohera n'ibyo bohereza byose ndabitwitse mu izina rya Yesu urakoze icyubahiro n'ikibi cyawe cyubahiro n'ikibi cyawe Yesu urakoze kubwa bukijije urakoze kubwa imirimo n'ibitangaza urakoze kubwa ubohoye urakoze kukoza imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu ndakunezerewe Yesu nuhabwa icyubahiro kubwa ibyo ukoze kubwa ubohoye kubwa bukijije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Yesu shimwe abantu rero mukize mutwandikire muri commentaire ikiganiro ariko kirangiye iyo wanditse muri commentaire tukiri live bituma message itagaragara ariko iyo cyamaze kuva live nta kibazo message zigumaho Imana iba umugisha gukira no kutwandikira ugashima Imana igukijije ni byiza ntagara amaturo tukwaka no gushima Imana natwe tukanezerwa n'abandi bakaboka mwabonye abashima Imana birabira kubaka kandi biragukomeza mwese abagiye baza ngo tubasengere mwaje kubera umwabonye bakize kandi babohotse Imana y'amahoro rero iba umugisha kandi bagire neza ku cyumweru tuzatari mu iteraniro rikomeye hari umugabo wari warwaye amaguru yenda gucika ahunga iwabo kuva mu kwezi kwa 12 yarari Kigali tu asenga tumusengera tumwingingira Imana amaguru yaba mazima ubu ni muzima tuzajya guca ingando dukubita abazimu n'abadaimoni dushima Imana ducinya kadiho ubundi dusengera abarwaye tuzabasobanurira Imana irimo irakora kandi Imana irimo irigaragaza uko yari kera n'uyu munsi niko yahoze iri sengesho rero ndagusabye mu gihe uri mu rugo uri fungura ushyiremo akavorime kagere mu byumba kagere muri saru kubita abazimu n'abadaimoni ariko ntuka uzamura ijwi ryawe ujye uzamura ijwi ry'isengesho aya masengesho akubita abadaimoni Yesu yigeze ambwira ngo Yesu ashimwe mukiranutsi rukana abadaimoni mu nzira niri sengesho rero rimwe imbaraga Imana ikumere umugisha kandi Imana ikugire neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen. Wow.
turaheza kandi neza iyo nzu y'inzozi zawe yitiremo neza amabati akorwa n'uruganda Salama Mashini n'uruganda rwakorera amabati y'ubwoko bwose mu mabara 28 rubakorera amabati arambana umucyo gukomera byo niturushanwa turayoboye kubw'ibyo rero abifuza gukatisha amabati ibisenge by'inzu zanyu inzu zo guturamo amashuri amavuriro insengero inzu z'ubucuruzi abifuza imireye kwifata amazi y'imvura avuye ku mabati abifuza imifuniko y'amabati nimutugane mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo utambitse umuso bw'umuhanda wa Hauze umurenge wa Jabana ku bindi bisobanuro mwamagara kuri 0788 30 84 cyangwa se 0789 93 32 28 kubatwara amabati menshi kandi tubafitiye imodoka ibatwaza Magaze ma Colombiti terwa ishema no kurimba uwambitswe n'aya mangazini y'abasirimu atambuka mu bimbera agahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura n'umucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original Magaze ma Colombe yivanira iburayi Magaze ma Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB telefone ni 0788 68 73 74 na 0788 54 37 08 08. Bakriya bacu beza turabashimira uburyo mwahisemo matera ya Relax Foam na Dada Mattress turava mu bwiza tujya mu bundi uruganda rwanyu rwabakoreye indi matera nziza uryama ukavimvira ukarota neza ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi ariyo Rose Foam kubifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu mwadusanga mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo uzamutse umoso bw'umuhanda wa Hauze umurenge wa Jabana abifuza kugura kuri detaye ni mu nyarukire hirya no hino mu gihugu mu bazacururizwa matera mwaduhamagara kuri 0788 68 98 28 kubatwara matera nyinshi kandi tubafitiye imodoka zibatwaza nimutugane tubakirane yombi kubaha serivisi nziza na karite niyo ntego yacu.